Muntu ureba iyi videwo, nongeye kugushimira by'umwihariko, urakoze rwose. Kuba wayikanzeho byo byonyine birahagije. Niba uri mushya kuri iyi channel, ndagushishikariza gukanda subscribe, like na share na comment kugira ngo dukomezanye ijambo ry'Imana. Mbona no kugusuhuza ati: "Se waramutse ute?" cyangwa se "Wiriwe ute?" Niba waramutse neza cyangwa se muri make uko waramutse kose, ndagusaba kumvugira uti: "Nyagasani, shimwa by'umwihariko kuba wandinze, ukandindira ijoro cyangwa se ukandinda uyu munsi, ngaba umusoje amahoro. Izina ryawe icyubahiro iteka ryose. Amen, amen, amen." Ubu ngubu rero tugiye gucumburira hamwe ijambo ry'Imana, tuvuga ku ijambo rivuga ngo Imana itegeka Nowa kubaza inguge. Ese iyo nguge ya nguge ki yari nyine? Inguge ni ikintu ki? Kuki ese ubundi yamutegetse kuyibaza? Ndagira ngo ukurikire ijambo ku rindi, uraza gusobanukirwa. Amen, amen, amen. Nuko Imana ibwira Nowa iti: "Iherezo ry'abafite umubiri rije mu maso yanjye, kuko isi yuzuye ubugomo ku bwabo. Dore nzabaremburana n'isi." Amen. Nuko rero wibarize inguge mu giti cyitwa goferu, kandi ugabanyemo ibyumba. Nuko uyihome ubushishi imbere n'inyuma. Amen, amen, amen. Gusa uyibaze utya: Uburebure bw'umurambararo bw'iyo nguge bube mikono 300, ubugari bwayo bube mikono 50, naho uburebure bw'igihagararo bwayo bube mikono 30. Kandi uzacemo idirishya, rizaba irya mukono umwe. Nuyirangiza hejuru, umuryango w'inguge uzawushyire mu rubavu rwayo. Uzayishyiremo amazu, iyo hasi n'iya kabiri hejuru yayo n'iya gatatu. Amen, amen, amen. Nanjye dore nzazana umwuzure w'amazi mu isi, urimbure ibifite umubiri byose, birimo umwuka w'ubugingo, ubitsembe hasi y'ijuru, ibiri munsi byose bipfe. Gusa ariko nzakomeza isezerano ryanjye nawe, uzinjirane umuryango wawe muri iyo nguge, abana bawe n'umugore wawe n'abakazana bawe. Amen, amen, amen. Kandi mu moko yose y'ibibaho bifite umubiri byose, uzinjize muri iyo nguge bibiri bibiri. Ngo ubirokorane nawe, bizabe ikigabo n'ikigore. Amen, amen, amen. Mu nyoni no mu bisiga, nk'uko amoko yabyo ari, no mu matungo nk'uko amoko yayo ari, no mu bikururuka byose nk'uko amoko yabyo ari. Bibiri by'amoko yose bizaze aho uzaba uri, kugira ngo ubirokore. Amen, amen, amen. Kandi uzijyanire mu biribwa byose, hanyuma ubyihunikire, bizabe ibyo kubatunga n'ibyo muri kumwe. Maze Nowa agenza atyo ibyo Imana yamutegetse byose, aba ari byo akora. Amen, amen, amen. Niba uri mushya kuri iyi channel kandi ukaba ukunda ijambo ry'Imana, ndagusaba gukanda subscribe, like, share na comment, hanyuma tugendane umurongo ku wundi w'ijambo ry'Imana. Kandi niba wanga ijambo ry'Imana, nta kibazo rwose, ugenda utabikoze. Amen. Naho ubutaha.